Yes, turagushuje ukurikirana Internet TV nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye kugezaho amakuru ashyushye cyangwa se agezweho muri kano kanya. Turagushimiye wowe twumva wumva ikirimi cy'Ikinyarwanda cyangwa se uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda aho uri hose ku isi. Dushuje ahantu bari mu bihugu bitandukanye, by'umwihariko imigabane itandukanye. Ubu tugiye kubagezaho amakuru mashyashya nk'uko mugiye kubyumva inyuma gatoya. Ese koko buriya abasirikare ba FARDC baba bagiye kwivanga n'abasirikare ba M23 bagakubita ingabo za Wazalendo n'izindi za Congo? Reka tuze kurebera hamwe turebe ko amakuru agiye yifashe hirya no hino. Leta ni ukuvuga ngo bari abasirikare bafunzwe 23, hari abajyanye na leta. Hari abajyanye na abafunzwe bakurikira leta. Twebwe njye nagomba kubakurikira nzira ukuntu bandishije, ntabwo nagomba kuba nakunda kubakurikira. Uyu munsi ni icyo utekereza, urabana gute na M23? Ngomba gukorana nayo, akazi yamba kose nenda kugakora. Ariko bagufunze mu myaka 6, M23 imaze imyaka myinshi irwana, kuki utari warayisanze? Nabazabe. Wabaga Beni? Nabaga Beni. Ubundi ubuzima bw'abasirikare bari mu gisirikare cya leta bavugaga Ikinyarwanda, mwabagaho muti? Turatotejwe, twaratotejwe, nta burenganzira tunge, tuba dufite gusa nta burenganzira bagavuga u Rwanda badusubiza uko bumeze bashaka. Wowe uvuka ese ubundi? Uvuka za Shangi. Ni muri teritwari? Kare. Karehe, okay. Ndagushimiye afande. Afande, nawe uratwibwira. Right. Nitwa Leta Koloneli Museveni Faustin. Wowe wowe uri hano muri M23, wari umusirikare wa leta? Wari umusirikare wa leta. Ehe, bagusanze he wowe? Yewe, bansanze muri prison mfungwa, ariko nzirakarengane. Wari warazize iki? Kubera warazi naramenye icyo nazize, ntabwo nankiza ubu ngubu kuko mvuga ururimi, niyo mpamvu nazize ururimi. Ko baje kumburanya bambwira ngo mbahereze inomero yo hakurya. Ndababaza. Hakurya hehe? Hakurya simazi, barambwira ngo nimbahereze nomero yo hakurya. Ndababwira iyo nomero ntabwo, iyi nomero mumbaza mfungiye ngo reka mumfungiye, ni koloneli w'igihugu, ariko noneho banyanga, bahita bananyanga sasa ako kanya ngo nimbaze iyo nomero. Wari uyobowe nande, umuyobozi wawe? Bamwita koloneli Vera. Vera. Umukongomani. Hari muba mwita batayo? Régiment. Wabaga mu yihe? Régiment 3306. Hanyuma ni icyo utekereza ku guharanira na M23, yizeye? Ahubwo uko nagize uwo nguwo, Imana ibabariye nka ubona kwanza kuko umuntu yageze aha ngaha kandi nta wafashe nariza ngiye Museveni, Uwiteka niwe nyir'ijuru, ahubwo nanjye wanshyize hariya nanjye nkamusubizamo. Ubwo se mukaba mutaniye? Kuko nawe ni umugome, nanjye nkaba umugome kuri we. Iyo abaye umugome kurusha kuba umugome kuri Undi. Ubwo se waba ubaye mwiza, waba ubaye mwiza? Mbere mwiza nagumye gukora ibi. Uramufasha neza, nawe umubere mwiza. Ngo ntazabimva nzabimuhereza. Asante fana. We ntabwo wari ufunze, ngaho nawe amazina yawe. Nitwa Kapitene Ambiance. Wowe uvuka he? Muri Kare. Muri Karehe. Wageze gute hano? Niho wari usanzwe ukorera cyangwa wari ufite ahandi uhuye? Nakoreraga muri 33e militaire, ariko batayo kose ubona barirwa. Yabaga hehe iyo batayo? Mwaje hano mute rero? Wageze hano gute wowe? Uburyo naje mu mujyi wa hano. Bukavu. Uburyo naje hano kuri gahunda y'abayobozi ba M23. Gute se? Nkimara kubona yuko M23 iharanira ukuri, byabaye ngombwa ko nkorana nayo mu gisirikare cya FARDC. Wowe ubwo wari umugambanyi wa leta impamota? Niba Si kweli? Niba leta ikora amafuti, kuki twayishyigikira? Wowe wari waraje gukora hano, ariko umusirikare wa leta? Oya, sinari umusirikare wayo. Wakoranaga na leta, ariko uza kuba inshuti ya M23, urayifasha. Inshuti ya M23. Wowe wari mubi cyane. Mu gisirikare babita batameze nkawe. Babita abagambanyi, ariko Ntabyo mwiza, asante. Ndimo ndashaka umusoda wari uri mu kazi wisanze hano, yaje yari asanzwe ari umusirikare, atari ukuvuga ngo yari afunze cyangwa yari ari hano akora. Hari uwari uhari hano, ninde wari umusoda wari ku kazi watsinzwe? Wewe wari ufite wowe moto we wari umuturage, none kuki uri hano se? Wowe wari ufunzwe nawe, mwe mwagumye muri prison? Bavuyemo, abandi bavuyemo bamanje bavuga ngo M23 iraje, batangira kuturosaho amasasu, baturoha munani mu masare ngo twinjiremo, baradukingirana. Bibaye nijoro, twumvise nta bantu bakirenze, tumena inzugi, bamwe barurira hejuru ku mabati, abandi bamena umuryango, turasohoka. Iyo tugiye kwicara rero, turindira ko M23 igeramo, tuza kubonana nayo nyuma imaze kugera. Mwese mwari Twari mu prison, nta bapolisi. We wari umupolisi, wakoreraga he? Gukorera Uvira, ariko ubu nyine bari banduye ku kazi. Niwe umupolisi cyari cya polisi, ariko ntiwari waje ryari hano Bukavu? Hano i Bukavu naje mu kwezi kw'icyenda. Maze kugera hano, ndagenda ndiripotinga kuri inspection, bereka feuille de route yanjye nakuye Uvira. Bamaze kuyisoma baravuga ngo iminsi ngo naziyeho ngo yararenze, ngo naratinze kuza. Wari waratinze se? Sinatinze cyane kuko bayimpaye nyuma y'igihe, bituma nanjye nza nsa nk'utinze.